Hello guys, sha umuntu utarateye ikirere n'indera ngaha ni mu ndebere. Reba uburyo nari nambaye ndimo ndatera umupira, ndi gukina na ba petit frère. Umuntu utarakinye umupira ninde papa? Mumbwire muri comment. Ntiwibagirwe subscribe, Shyigikira amanu, sharinge. Dore abatipe barimo barankinisha, urabona ndimo hagati ariko byandenze. Hari igihe umuntu ataba aheruka kwikinira umupira, ebane yagera hano bari kuwukina hagati, nanjye reka nereka jongere turebe ukuntu bimeze. Do banzereje ikibuga, banzereza pu ndawufashe. Urumva rero sha, ibintu by'umupira umuntu utarawuteye, yaba ari umukobwa yaba ari indi, tera comment turebe. Umbwire ati ab'iwacu nta wigeze akina umupira, byabayeho se?